nongeye kubifuriza ibihe byiza mwe mwese mukurikiye bishya byiza TV mbibutsa kandi nibisanzwe gukanda subscribe nutarayikora nyamunika witangwa n'abandi wicikwa nawe kandaho ubundi unakandi kuri bakazogera ku mutuku kugira ngo ibishya tuzatukugezaho ikiganiro kigiyeho byinshi bitandukanye uduhita ubona notification rero bati kuri uno munsi tugiye kuganira ku kintu bita stress stress ushobora no kubyita umunaniro ukabije uwo mu mutwe rero tukaba tugiye kumenya byinshi kuri stress ntimujye kure mu kanya gato ndaje nyibaramburire mbabwireho byinshi benshi muri mwe mutarimo nayiziho bamwe nigiye muza gusanga mwari musanzwe muyifite ariko mutabizi ntimujye kure rero ubundi stress ni ijambo ryo mu rurimi rw'amahanga nk'uko mubyumva si ikinyarwanda ariko rikunze gukoreshwa muri urwo rurimi nyine hose ni stress wajya muri Korea wajya muri Amerika ukavuga stress ni stress nyine benshi babyumva gutyo umuntu wese ahita amenya icyo mu by'ukuri ushatse gusobanura nk'uko tubikesha inyamakuru cyitwa medicinate.com kigaragaza ko stress ari imyifato umubiri ugira iyo uhuye n'ikintu kitari cyiza ikintu gitunguranye iki kinyamakuru kandi gikomeza kuvuga yuko icyo gihe stress ishobora kubaho igihe umuntu nanone abonye cyangwa ahuye n'ikintu runaka bikamugora kubyakira nk'umuntu akubwiye ati guhaye miliyoni y'amadolari uri nk'ibwera mvura ushobora guhita ugwa hasi ya icyo nicyo bita stress rero reaction ugira muri icyo gihe ubwiwe inkuru nk'igutunguye wabonaga ari nk'ibintu bimeze nk'inzozi ariko ari nk'uko nkuri babaje ndetse bishobora no kuba byanagutera umubabaro ukomeye uburakari umujinya amahane ndetse n'umunaniro ukabije mu bwonko mu bitekerezo kuko uhita ukoresha umutwe cyane ugatekereza kweri kweri iki kinyamakuru kandi gitangaza ko stress ari igice gisanzwe mu buzima gifasha umuntu kwiga gukoresha ubwonko stress ikaba ishobora no guteza ibibazo bimwe na bimwe mu buzima ibimenyetso rero biranga stress abahanga bavuga yuko stress idakabije ishobora kugira ingaruka nziza mu buzima kuyifite bensi birumvikana mu gihe igufashije kugira ibyo ukemura cyangwa ushyira ku murongo mu gihe ikubanye nyinshi nanone ishobora kugira ingaruka mbi ku buzima ibyo benshi murabizi ukaribwa umutwe bitewe n'uko stress ishobora kumara igihe gito ndetse hakaba n'ubwo ishobora kumara igihe kirekire ni nako ibimenyetso byayo bigaragara mu mibereho y'umuntu haba mu marangamutima uburyo umuntu yifata no ku kijyanye n'imitekerereze kuko nabyo bikora ku gice cy'ubwonko ni nako abantu bagaragaza ibimenyetso mu buryo butandukanye bitewe n'izo ngero nakubwiye none ubu tukaba tugiye kurebera hamwe muri rusange ni ibihe bimenyetso biranga umuntu ufite stress reka duhere mu myitwarire bishobora kugutera kumva ukeneye kurya cyane kubera stress kugira ngo ubone ikintu uhugiraho ikintu kiguhuza kugira ngo ugabanyije gutekereza kuri ibyo bikubabaje biguteye agahinda benshi bakagenda bihimura mu biryo handi ibiryo bavuga ngo byabarushije ubwenge nyine umuntu akongera ibiro cyane abandi banywa ibiyobyabwenge bitandukanye kubera ibyo bibazo nyine izo stress n'ibyo bibazo by'ubuzima mu kijyanye rero n'imitekerereze iyo uganjijwe n'umubabaro uvanze n'uburakari n'umujinya guhora witeze ikintu kibi kutabasha guturanya ibyiza mu bibi kwibagirwa cyane no kubaho ubuzima budafite gahunda buvangavanze budafite umurongo mu buryo bw'umubyiyumvo nanone stress gutakaza intege cyangwa se imbaraga guhora ubabara umutwe cyane mu buryo buhoraho ariko ahangaha mwitonde mu kubabara umutwe haryaba harimo ikindi kibazo atari stress gusa nabyo biri mu bimenyetso biranga ko ushobora kuba ufite ikibazo cya stress guhorana ibibazo urwungano ngogozi cyangwa icyo bita constipation ukumva ufite iseseme ndetse no gucibwamo rimwe na rimwe aho ngaho ni kuri bya bimenyetso biranga umuntu ubifite gusa nanone ibyo gucibwamo hari yaba ari ikindi kibazo ufite nyine wari wagize nk'ikibazo cy'inzoka zo mu nda nyine wari ibintu bidasukuye nabwo ushobora guhura n'imatwe ukagira na diyare ikindi cy'ingenzi kubura ibitotsi gutakaza ubushake
bwo kubaka urugo cyabwo kuri imibonano mpuzabitsina ukumva none umuntu ugashuhagirana cyane ukabira ibyuya byinshi ku buryo budasanzwe kurwara ibiheri n'ibishishi kuri bamwe cyane cyane mu maso ariko ibi nanone reka nanone mbaye ka gasopo ngibi hari igihe biterwa n'igihe ugeze niba uri mu bugimbi cyangwa ubwangavu icyo benshi twita mu ndimi z'amahanga adolescence mu buryo bw'amarangamutima cyangwa emotion ugatakaza ibyishimo guhora wumva utameze neza mbese udatekanye ndetse rimwe na rimwe ukumva ushaka kuba wenyine ugahura na maganya ugahura nta cyizere wifitiye n'agahinda byose ntimujye kurereka turebe mu kanya gato icyo wakora kugira ngo iki kibazo ugihashye burundu rero reka twirebere hamwe icyo wakora mu gihe ufite stress bitewe n'uko iyo umuntu ahora na stress bishobora kumuzanira ingorane zitandukanye kandi zikomeye icyaba cyiza rero nuko mu gihe wimenyeho ko ufite stress cyangwa ubonye uyifite hari ibyo ushobora gukora mu rwego rwo kwitandukanya nayo kugira ngo umuntu abashe gutandukana rero n'iyi stress twemo tuvuga bisaba nyine kubanza kumenya bimwe mu bimenyetso na bimwe ndetse mu biyitera ukumva ko nawe muri ibyo bibazo uzi wamenye hari icyo ufitemo bigufasha kumenya icyo wakora no kugira ngo uyirwanye ishire burundu irangire nk'uko tubikesha ikindi kinyamakuru cyandika ku buzima apa.org itanga inama ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe la medecine mentale di France gitangaza yuko bimwe mu bishobora gufasha kugabanya no gutandukana na stress harimo ibiherero icya mbere kuri imyitozo ngororamubiri mu buryo buhoraho apana kuyikora ugakora siporo rimwe mu cyumweru ubundi ukazongera ari uko wabonye umwanya oya fata umwanya uvuga ati amasaha abiri iminota 30 buri munsi ni siporo ari ibintu byisubiramo bihoraho aho naho bizagufasha kugerageza kwishakamo ibyishimo kwishakamo akanyamuneza kugerageza kwibuka ibyiza byakubayeho kugerageza kureba muri santiri positif cyane cyane aho kwibanda ku bintu biri negatif no kugerageza kwintegra sosiyete ukajya ujya mu bandi mukaganira ugatanga ibitekerezo ukirekura ukavuga ikikuri ku mutima naho bizagufasha wabona bidakunze bino ukaba wagana muganga cyane cyane mubize imitekerereze ya muntu akagufasha ubita ababusikologe mukaganira kubera ukansoringa ukabagira ubuzima bwiza ikindi cyagufasha ni ugufata igihe cyawe utuje ugasenga ukamedita ugahumeka ukitekerezaho ukibuka bimwe mu byiza byakubayeho kuko nabyo bizagufasha kwikura muri iyo stress ubona ko hakiri icyizere cyiza imbere bizanagufasha no kuruhuka mu mutwe ndetse no mu mutima icyarimwe kandi nubwo unaniwe ujye uryama nibura uruhuke nibura amasaha hagati y'umunani n'icyenda ku munsi rero ibi ni ibintu ugomba guhita ukora ku buryo bwihuse kuko iyo utinze stress igushobora kuguteza ibindi bibazo bikomeye cyane harimo n'urupfu mwakoze rero kubana natwe kuri Bishya Byiza TV ntimwibagirwe gukora subscribe turi kumwe mu bitaha ciao shalom